Mana koko, ko nzi ko nagusengaga na cyagihe ukanyumva. Yesu w'Inyarusuku, ndabigenza gute? Umwana wanjye ahiye. Ntabwo nari nzi koko ko afite agaciro, niho ngiye kubireba. Ahiye. Mbega agahinda, mbega kumva. Ahigamano. Marisiana! Marisiana! Wumva amahirwe ganyuma. Uriya mwana ngamubona koko, ubwo ndabirenga muki. Ese ndamubwira ngo icyaye. Karame mbega utware. Maka, mbona noneho wicaye witangiriye ibuye, reka mvuge ngo ni ibuye kuko akaboko ko ndi kubona nta kigenda. Bimeze bite? Radiyo, aho sinayumva nyishaka w'iki kandi. Ubundi nayumvaga kubera ibibazo bya Covid, ngo he ngo handuye, ngo byagenze gutya. Ubu rero byararangiye. Urabona hari agapfukamunwa nambaye? Urumva rero nge ya fe narayishoje. Reka nge nkubwire. We nta makuru ufite wa. Uzi ko nta makuru ufite? Kuki mutumva radiyo? Radiyo se sinakubwiye impamvu ngiye ntayumva. Ariko se reka nkubwire. None kandi Makara njya mbona nawe nta byawe. None se bya umugabo agira agahinda kugeza aho yenda no kurira. Ndabona n'intuza zaje n'umutura bwahagaze. Reba reka nkubwire mwana. Ntuzi botike yanjye? Yego. Ntiduzi ko twakingaga saa sita. Si byari ibirenze se? Ibirenze. Noneho ya corona, noneho yabaye urundi rwandiko. Yese kandi corona iyo isi ntiyarangira, ariko nawe mwana ubwo ujya wumva amakuru ujya yumva uyacuritse. Ndakubonye. Reka nkubwire. Mu minsi ishize ntumvishe corona yahinduye inyito ngo ni delta. Delta ya indi nyine yaturutse ngo mu Buhindi. Iyo ngiyo. Ngo noneho ngo nawe ngo hari yaturutse muri Afurika y'Epfo. Mi? Mikoro? Mikoro. Mi? Ngo ni mikoro. Mikoro? Mikoro. Niko Covid-19 mikoro. Akira nkirira iyi furash aho ngaho. Banza nirebera amatungo. Utashye kare se noneho ruceke. Ariko kumbona wasuhiriwe n'umurari yagiye. Cyagenze bite? Yego ko ndakibaza, ariko ndakibazo mfite ni ibisanzwe. Ariko umukobwa ukundi kubona ko ntari kumubona hano nga nta nagakumu ndi kumva. Mubwire nawe azano ngira icyo mubwire. Mbonye amakuru nkurusha. Umva rero nkubwire. Ubundi se wageze mu kazi kawe? Wegeze ujya kurangura nibura amandazi uca ku isoko? Dakare. Umva akantu rero gahari. Hasi mbwira mwana. Uzi igihari? Wikingije kangahe? Sinjya ngikingiza. Kubera iki? Reka nkubwire. Ndi umwana bankingiye imbasa. Bankingira akanibwa. Bankingira kukurishi. Ntaziriye kwikingiza nikingiza. Hasi ubundi mama. Yewe. Umva. Uri Makara wuzuye. Kandi rero mbwira wowe ahubwo mbwira. Uvuga ukuntu usekeje rero. Nyine ibyo by'akaniga n'ibiki ubu tugeze ikigezweho ni Covid-19. None reka nkubwire. Ejo bundi twagiye mu bukwe bwo kwa Marisiana. Yego. Urumva? Yego. Banshyizemo cya kindita cyanshyizemo. Nise urwo ni urukingo kuko ari igipimo. Oba baka wibera muri botike ndakubonye. Yego wanjye. Yego igikobwa cyiza hari utwo naguteguriye sibyo? Turi hariya mu cyumba habwo fora n'uduke. Sha papa mbabara basi umbwire ugiye kunyicisha amatsiko. Oya. Sinshaka manzi umbwire. Ngaho genda mu cyumba uratubona, sibyo? Kubw'ubumuga afite, kubw'umutekano we, kubw'icyorezo, kubw'iyi corona, ndamushaka nonaha. Ariko mukanya araje, mbese ubundi wakekaga ko namutumye? Reka nkubwire, sinongere kubona ibirenge ahangaha. Uriya mwana ntari kumubona, mbona ibirenge byawe hano n'ibyo uriya mwana bihari. Gira vuba kandi uve mu maso, gira vuba, mva mu maso, genda. Ziriya ndwara wumvise za ntuza za COVID-19, umuti wazo nta wundi ni ukwikingiza. Bakagutera agashinge nyine. Si wikingije? Njye nikingiza. Ariko ibyo birebire babikoze kera nkiri umwana, bankingiye akaniga bikoresha. Yewe na buriya byo kujya kuvuga ngo ujya kwikingiza. Akata nabikira. Umva rero, kano kanya kigezweho nuko nutikingira, urumva nyine nawe ntuzagera mu isoko, ntuzanahaha, urumva ntabwo uzahaha, mubeshye se. Ikindi cya kabiri, uri kubyumva, nta rugendo uzakora. Hasi ngerageze rero, ni igihe utajya wumva radiyo, burya wowe no kuyumva ntukiyumva. Umva noneho agashya gahari, nutinda ntuzigera. Nimwe muri gutuma noneho banaduheza no muri kano karere. Njyewe narazirangije. Yewe na buriya byo kujya kuvuga ngo ujya kwikingiza. Akata nabikira. Umva rero, kano kanya kigezweho nuko nutikingira, urumva nyine nawe ntuzagera mu isoko, ntuzanahaha, urumva ntabwo uzahaha, mubeshye se. Ikindi cya kabiri, uri kubyumva, nta rugendo uzakora. Njyewe narazirangije. Amezi 6 ubwo narangira bazantera urwa gatatu. None mbwira. Urabona ko nanjye ndabibere muri butike kandi mbwambwire rero. None se ihute, kuko uhura n'abantu benshi cyane kandi utizeye. Ihute, nyaruka, urumva ujye kwifatisha igipimo nako ni urukingo. Urumva hakiri kare, wikingira usama amagara yawe hakiri kare. Atari ibyo nta kindi gikorwa uzongera gukora. Mubeshya se? Ubu ntabwo nagenda mu isoko ngo tegereza noneho tuzeye niwe ari amandazi yawe narangira uzajya kuyarangura. Umva rero nkubwire, nyaruka ujye kwikingiza. None se reka nkubaze. Yego. Kwikingiza nangahe? Umva ni ubuntu, ariko se leta hari uko utabagize. Inkingo irazizana ikazibahereza, kandi igihe muzaba muri kujya kuzigura muzaba murira. Umva hindukira, nyaruka ujye kureba uko wana nunayabura umubwire nkuguze pe, sibyo? Ese Hirwa ko waheseyo uri muduki? Ese ko nabonye inzanira pome n'izindi mbuto. Mbonye n'utundi dukweto ku ruhande. Utwo turato nitwo uzambaza ya kanzu nakuguriye, sibyo? Kuri Noheli. Papa noneho ni twiza, papa wakoze. Gikobwa. Urabona utu ngutu atari twiza, tuno nitwo uzambaza ya kanzu kuri Noheli tujye gusenga, sibyo? Kuri papa wakoze. Igikobwa ndagukunda, sibyo? Ngaho dusubizeyo, si tugukwiriye, ngaho dusubizeyo, sibyo? Ese papa nawe azaza dusangire nawe?